Itagira ahangaha itajyana na bisi itwara abakozi, ndetse hari umukozi yashize, umukozi akitwa Janke. Yahise agenda n'amaguru agera ku kazi. Ageze ku kazi bahita avuga ati: "Dore ngo yarahageze." Ndetse uwo bakoranaga witwa Wang aramureba, amubaza impamvu yambaye ibintu bibi, ndetse atangira kumubwira uburyo ari mubi. Nawe yirebye mu kirori kuko ngo asanga ari mubi, yumva ko nta n'umwe uzabona ko ari mwiza. Ndetse mama yicaye wenyine, hari undi mukobwa waje ahita amwicaraho atabizi ko ahari. Umukobwa amusabye imbabazi, ariko aramubwira ati: "N'ubu ntabwo ari wowe utambona gusa, n'abandi ntabwo bambona." Yo bigaragara ko rwose ari umukobwa wari warihebye. Bidatinze umukobwa wacu ahise ajya muri ascenseur, ahura n'akana gato agapepera, gahita kagira ubwoba, kararira, kakamubwira ngo tuye ubwoba. Ndetse umukobwa ahita agira isoni, ahita yisohokera ajya hanze. Uko yasohotse atyo, yahise ahura n'umuhungu aramugonga. Umuhungu mwiza cyane rwose, ahita amureba, amusaba imbabazi, avuga ati: "Ihangane." Umugore rero yahise amusaba kuza kujyana nawe mu kirori. Umukobwa arabyanga, aramubwira ati: "Abantu batanseka." Bisa nkaho rwose uyu n'umukobwa adashaka kujya ahantu hari abantu kugira ngo batamuseka kubera ari mubi. Umukobwa ahita yigendera, aramusezera ati: "Bye." Ndetse ko yagiye, yaje gusanga igikapu yatwaye atari icye, yatwaye igikapu cya wa musore bahuye. Yaza kumushakisha, amubona ari gutambuka mu gikuta. Igikuta gikoraho, ahita yisanga hahandi yahereye mbere, asanga aba bantu bose bari bahari bagiye. Ndetse baba muri iduka ya Rebo aho bacuruzaga amaparufe, aragenda akoze ku icupa, irindi cupa rya parufe ritarimeneka. Agihaguruka, hari umusore wahise ugaragara imbere ye, ubwo agira ubwoba, ndetse amusaba imbabazi. Uyu musore atangira kumubaza uko yagezemo aho ngaho. Aho yakomeje kujya yihisha, amwihisha, amwihisha, ariko aho amwihishe hose n'ubundi bigatangira amubonye imbere. Umusore yamubwiye ko iryo cupa yamennye rimaze imyaka 100 kandi nari ryasimbura. Amutera ubwoba, aramubwira ngo amukurikire. Ndetse bagenda mu nzira, babona ifoto, bamubwira ko abantu ari ibicucu cyane bashaka kwigereranya n'abandi, ndetse amubwira ko kwigereranya bitari yo ntego nyamukuru y'ubuzima. Uyu mukobwa atangira kumuburanya, amubwira ko kuba mwiza cyangwa se ubwiza aricyo kintu gikomeye mu buzima, we ko atajya yiyumva neza kubera ko adasa n'abandi bakobwa beza, kubera ko we nyine atari mwiza. Umusore mama ahise amujyana ahantu hari ibikoresho nyine bya kera, atangira kujya yireba mu kirori, akabona ibya kera, amashusho ya kera ari kubyina yambaye ikanzu ku ishuri, abandi bakaza bakamuseka ko ari mubi nyine, kubera aribyo byamukomerekeje kugeza na n'ubu. Umusore yahise amubwira ko icyo kirori nyine ngo kigaragaza amashusho umuntu aba akwiye kwibagirwa burundu. Umusore yahise amujyana hahandi acururiza amaparufe, amubaza uko we yifuza kubona n'inzozi afite. Umukobwa yambwiye ko afite inzozi zo kuzagira boyfriend, ariko bishoboka byonyine igihe yakongera akavuka ari mwiza. Umusore yahise amubwira ko icyo amubwira uwo ashaka kuba ari ya parufe yamennye gusa, ahita afata indi arayimumishaho. Umukobwa yahise akanguka asa nkaho izo zari inzozi gusa, ahita yihumuriza ku myenda ye, yumva ya parufe iriho, aravuga ati: "Ibi ngibi bishobora kuba bitari inzozi." Igikapu cyahise cyongera kimucisha muri cya gikuta. Gusa uyu mukobwa yari amaze gufata icyemezo ko agomba gutuma aba umukobwa mwiza, agomba kubigira impamo. Igikuta yahise yisanga n'ubundi hahandi yacururizaga, ariko kuri information desk. Ahita yongera ahabura umusore bwiza. Umukobwa aramupepera, amubaza impamvu ari aho ngaho. Umusore yasaga nkaho ari hirya kandi atamwitayeho. Umusore ahise amenya ko uyu mukobwa ashaka kuba mwiza, amubaza uko yabimenye, amubwira ko amaze imyaka 1000 ashobora gusoma ibyifuzo by'abantu. Umukobwa amubwira ko yatwaye igikapu kitari icye, agiye kurangisha nyiracyo. Agenda abona wa muhungu nyiracyo, amwereka igikapu, amubwira ko atamwibuka, yibuka igikapu. Yibwira ko ashobora kuba hari umuntu utibukwa atari mwiza. Ashaka igikapu cye, agifunguye igikoko kivamo, aratangara, ndetse imyambaro ye irandura. Wa muhungu amuha igikoresho cyo kwisukura, yambaye indi kanzu, amubwira ko itagaragaza ubwiza, ndetse amusaba guhindura. Yinjira mu cyumba, ariko ahita yisanga ahantu hameze nko mu biro, ndetse ibiro yigeze gukoreramo kera. Ajya ku mwanya yicaragamo, abona urupapuro umuntu kera yigeze kumwandikira amutumira guhura nyuma y'ishuri. Bituma yongera gutekereza ku byamubayeho ku ishuri ryisumbuye, aho umusore yamwemereye ko yamukunda kubera ari mwiza. Umukobwa Yanki yarabyishimiye, ariko haza inshuti yabo ivuga ko rwari urwenya, bashaka kureba niba yahita abyemera vuba vuba. Yanki arababara, ararira. Yanki ahita ava muri icyo cyumba, ndetse umuhungu amubwira ko icyumba cyerekana nyine uko abantu batakaza igihe bizera ibintu bitari ukuri mu buzima bwabo. Amubwira ko yamaze igihe kinini yizera ko atari mwiza, bikaba byarangije ubuzima bwe bikomeye. Umukobwa yararakaye, amubwira ko atari umuntu, bityo adashobora kumenya uburyo bwiza. Nyine ubwiza bugena agaciro k'umuntu. Uyu musore yakomeje kumubwira ko atagomba kuba undi muntu kugira ngo agire agaciro, ariko umukobwa siyabyemera. Icyo uyu mukobwa yashakaga ni ukuba mwiza. Yahise amusiga make up, umukobwa ahita aba mwiza. Aratangara ukuntu abaye mwiza kuri ako ka make up nyine kangana gutyo gusa. Umuhungu yahise abura, ahubwo bitunguranye yumva ubuduha, abona ni polisi ije kumufunga. Agerageza gutoroka, ahita ahura n'undi musore wa gatatu, ahita ajyanwa gufungwa. Yang ntabwo yari azi impamvu arimo afungwa, gusa yahise atekereza ko ari ukubera rya cupa rya parufe yamenye dutangira. Yibwira ko agiye kuryishyura amafaranga cyangwa agafungwa igihe kirekire. Gusa umusore yamubwiye ko amategeko ya hano atandukanye n'asanzwe, ndetse ko igihano cye aragihabwa n'umuyobozi we, Master. Icyamuteye ubwoba ni uko nyine yasanzwe ari gushinjwa kwiba ibikomo, ibintu yumvaga ko atakoze. Yaraburanye avuga ko arengana, ndetse ko adakunda ibikomo habe na gato, kuko yumva atari mwiza wo kwambara ibyo bikomo. Umusore yarabyanze, amubwira ko we abona ari mwiza. Umukobwa amusaba kujya kureba kuri kamera. Umusore aherekeza umukobwa aho ubujura bwabereye, amubwira ko kamera zitakoraga ubwo ubujura bwabaga, amubwira ko hari ubutangabuhamya uvuga ko yamubonye ari kwiba igikomo. Umukobwa arababara, ndetse basaba nyine kujya kumusaka. Ubwo bageraga ku gikapu cye, bashatse gufungura, ariko umukobwa ntabwo yari azi password ifungura, kuko igikapu cye cyari icye. Bagifunguye ku ngufu, gusa umwotsi wahise ubaturikana, bahita bamenya ko atari igikapu nyine gisanzwe, ahubwo ari igikapu cya master wabo. Umukobwa yahise yumva ko ashobora kuba yaguranye na master yibeshye nyine. Bakivuga gutyo, umutangabuhamya ashya ubwoba, yibuka ko ari we wibye bya bikomo, ndetse ahita agisubiza uwarimo nyine akora iperereza. Umusore yasabye imbabazi umukobwa, gusa amubwira ko n'ubundi hari ikintu nyine ikindi ashinjwa. Umukobwa Yange aratungurwa atuti. Umusore ahita amubwira ati: "Wanyibiye umutima kuva twahura." Ndetse bama uyu mukobwa yahise yambikwa umukufe, ati: "Ushobora kuzawukenera." Umukobwa asubiza igikapu cya master aho yagikuye ngo afate cye, ahita yongera noneho kwisanga mu isi ya nyayo mu iduka. Ahita abona ubutumire bwo kwitabira irushanwa ry'ubwiza, ndetse abona n'abasore yahuriye nabo mu yindi si. Wa mukobwa bakorana aramuseka cyane, ati: "Wowe witabira amarushanwa y'ubwiza?" Aramwihorera, yigira mu bwiherero. Yahise abona kuri chat yabo bakorana nyine kuri groupe WhatsApp, bari kuvuga bamuseka cyane ko ashaka kwitabira amarushanwa y'ubwiza nyine, bavuga ko atari mwiza. Umukobwa yarababaye, ava mu bwiherero ubona ko yihebye nyine, ndetse akuramo umukufe ashaka kuwujugunya, gusa abasore baramubuza, ndetse bamubwira ko bakeneye ubufasha bwe. Bataramusobanurira, baramukurura, baca muri rwa rukuta, basubira muri ya si yindi bagendaga bihisha abanzi babo barimo babashakisha. Ubwo barimo bahunga, urukweto rw'umukobwa rwaratakaye, runama ngo rufate, babagizi ba nabi barabyumva, bamubonye. Gusa nyine yaje gutabarwa, bamushyira ahantu hatekanye, ndetse amusobanuye ko abo banzi ari ibiremwa, ndetse ko nyine bashobora gutsindwa kubera uyu mukobwa atigirira icyizere. Bamubwira ko abantu bagomba gukorana ari abantu bagira icyizere, kandi iyo batagenze gutyo isi yabo igenda icika intege gake gake. Musaba ko bajyana ahita yireba, aterwa isoni nuko atambaye urukweto. Gusa umusore amuzanira inkweto ahitamo, bamufasha kuzimwambika. Umukobwa basaba imbabazi zo kuba afite ibirenge bibi. Akivuga atyo, isi itangira guhinda umushyitsi kubera kutamenya agaciro ke. Umusore aramutonganya, amubwira ko ari we utera ibibazo isi yabo. Umukobwa yumva afite amakosa, asaba imbabazi, gusa umusore amubwira ko azamurinda kugeza abashije kwigirira icyizere. Umusore ahita ajya kureba ba bandi bari kubahiga. Umukobwa basigara atekereza ku magambo uyu musore yari amaze kumubwira, yumva yishimye, afata umwanzuro wo kubikoraho. Yahise atangira kureba uko yafasha wa musore nyine, gusa igikapu kiravuga, baramwumva. Wa musore ahita aza aramutabara, amubaza niba ameze neza. Umukobwa yishimira ko yitaweho, aramuhobera. Disi bwari ubwa mbere yitaweho n'umuntu. Ashaka kumucisha mu rugi rufunze, ariko basanga imbaraga zabo zagabanutse. Umukobwa arebye urugi, abona rwa rufungurwa nyine n'ishusho imeze nk'iri kuri wa mukufi bari bamuhaye, ndetse yibuka ko wakamuhaye yamubwiye ko gashobora kuzamufasha. Ahita nyine gufunguza urugi, abona rurafungutse. Bageze mu imbere, umusore amubwira ko agiye gufungura igikapu cya master kuko ari we uzi password. Umukobwa yibuka amagambo abasore bane bamubwiye, arayakoresha, abona kirafungutse, ndetse gifunguka gitanga urumuri. Ahita yisanga muri rya rushanwa ry'ubwiza atigeze anitegura. Yisanze ari kumwe n'abandi bahatanira ikamba, ndetse harimo na wa mukozi bakorana witwa Way, nawe arimo. MC yahise abaha ikaze, ababwira ko bagiye guhatanira ikamba. Amubaza impamvu yaje mu irushanwa. Ataravuga, we ahita avuga ati buriya nuko yumva ari mwiza. Abandi baraseka, bahita berekana amashusho ye ya kera asa nabi. Umukobwa arasusumira, ndetse ahita anyerera arenga stage agwa hasi. Abandi baramuseka, bamufata amashusho ararira. Yahise akanguka, ahita amenya ko byari inzozi. Gusa akiri aho, yahise yakira message ko yemewe nyine mu irushanwa rya nyaryo ry'ubwiza. Ahita amenya ko ari wa mukobwa bakorana amwandikije kugira ngo azasebe. Umunsi wakurikiyeho, abandi bagiye gukoresha make up, ariko Yang we byari byamucanze. Yicariye ahagaha, yumva ko atazitabira. Gusa nanone agatekereza ku magambo y'abasore bari bamubwiye, akibuka uwa mbere wamubwiye ati: "Nta mbiruka ukeneye ngo ube mwiza." Undi ati: "Watakaje igihe wibwira ko utari mwiza." Naho uwa gatatu ugeze kumubwira ati: "Umutima wanjye warawutwaye." N'uwa nyuma wamubwiye ati: "Kutigira icyizere bisenya isi yacu." Ndetse kuba ibyo, yahise yiyemeza kwitabira, ndetse nawe ajya gukoresha make-up, ndetse yambara ikanzu na confidence nyinshi. Yahise abona master arimo atambuka, yibuka ko amufitiye igikapu, aza kumureba afite isoni, yibaza icyo aramubwira. Gusa master yahise amuhamagara, amubaza uko urugendo rwe n'abasore bane rwagenze. Yang ahite yumva ko azi ibintu byose. Master yahise afungura ikarito irimo umukufe, aramubwira ati: "Nta nyenyeri n'imwe imurika kukurusha." Ahita amwambika wa mukufe. Umukobwa yumvaga yabaye umunyembaraga, ndetse yagiye kuri stage afite icyizere cyinshi. Nuko uwo bari bahanganye agira ubwoba, binarangira anaguye araseba, bamufata amashusho, bamuseka cyane. Ndetse mama icyo gihe umukobwa wacu yatsinze irushanwa. Yaraje ahura na wa mukobwa bakorana, aramubwira ati: "Nubwo watsinze irushanwa, ariko sinzigera nemera ko uri mwiza." Yanga yahise amubaza ati: "Ariko unyangira iki?" Yemera kumubwiza ukuri, amubwira ko kera nawe yarabyibushye cyane, abo biganaga bakamuseka, ndetse byamugoye kugabanya nyine ibiro kugira ngo ase nk'uko asa. Bityo akaba yarabonye Yang nawe bamuseka, akabyuriraho kugira ngo ababare nk'uko nawe yigeze kubabara. Uyu mukobwa aramwumva, ndetse aramubabarira. Aho igihe kigeze kandi, Yang asigaye afasha abakerarugendo yifitiye icyizere, ndetse bakamubaza ibanga yakoresheje ngo yegukane irushanwa ry'ubwiza. Yang yaje kubona umukobwa ucecetse, usa nkaho ameze nyine nk'uko yari ameze kera. Yang ahita amuha ubutumire bwo kwitabira rya rushanwa, amushishikariza kugerageza amahirwe, ati: "Rwose amateka yawe nawe ashobora guhinduka." Ubwo Yang yari agiye mu iduka kugerageza make-up nshya, manager yaciyeho aramubona, arahagarara. Gusa wa mukobwa nyine yiciraho, we yitambukira kuko atari yamubonye. Umusore yaramukurikiye. Umukobwa amubonye, amwiruka inyuma, amwitiranya n'undi muntu bari baziranye, amusaba ko bafata ifoto. Aba security guards be bamubaza niba nta kibazo, ababwira ko ntacyo, kuko uwo hari umukobwa biganye yitwa Yang. Umukobwa nawe arebye neza, abona ni Son biganye kera, ndetse yibuka ko ari we bagonganye ajya muri ascenseur. Gusa nanone akaba atari master, ahubwo ari umusore bigeze kumenyana kera. Son yahise amubwira ko yari yaramushatse yaramubuze, ndetse amubwira ko yigeze kumukunda nabimubwire, gusa atongera gutakaza ayo mahirwe. Nuko amufata ukuboko, abona harimo akantu nyine, abona ko master yamuhaye impano ikomeye yo gukundwa. Wa mukobwa nawe baherutse guhura yaje kujya muri rya duka, asanga cya gikapu kidasanzwe, aragifata. Igikapu gihita kimwinjiza muri rwa rukuta nk'uko byandikeye Yang, bivuze ko agiye gutangira urugendo rwe nawe rwo kwigirira icyizere. Reka inkuru yacu tuyisozereza aha. Mwakoze cyane kutwumva. Nibuke nibagirwe gukora subscribe, like ndetse na comment. Bye.